byiza kuri mwese njye basuhuza nitwa Yves Nkuye Muruye nkuko bisanzwe ni njye bategurira nkanabageza hi inkuru ngufi yitwa urumuri ni inkuru navuga ko ntahitaniye n'isomo ry'ubuzima kubera yuko igaruka cyane n'ubundi kubyo duhura nabyo muri iyi mibereho reka mushimire ko twabanye mu zindi nkuru nguhereza ikaze no muri iyi igihe kimwe mu mbeho nyinshi cyane iteye ubwoba umugabo utaragiraga haba ababita homeless yari ku muhanda imbeho ari yose yari amasaha akuze y'umugoroba maze hanyura umukire uri mu modoka nziza cyane y'ikizego aramureba aramuvugisha ati se yewe mugabo ubu ntufite imbeho umugabo warubayeho muri iyo mibereho y'amabura kindi isharira koko abwicya musubiza arangije aramubwira ati hoya nta mbeho mfite ubu rwose ndashyushye merewe neza nta kibazo na gito mfite ariko byasaga nko kumubwira ati wa mugabo uri kunshinyagurira gute se nabura imbeho nyirimo nyine n'imbeho ariko nta yandi mahitamo mfite wa mukiri ibyo arabyitegereza arangije aramubwira ati oya ariko ntabwo ukwiriye kubaho gutyo ufite imbeho ndabibona wanashesha urumeze umubiri wose reka nihute cyane nje mu rugo nimara kugera mu rugo ndahita nkuzanira ikote wifubike nkuzanire n'ibyo kurya urebe ko wamererwa neza imbeho ndayizi imbeho ni mbi wa mugabo utagira haba waruraho mu mbeho aramubwira ati murakoze cyane Imana ibahe umugisha amureba mu maso asa nk'umwereka kamwishimiye kandi ko rwose igikorwa mukore yari ikingenzi umukire nawe agira gutya yatsi modoka arihuta cyane arataha agera mu rugo ageze mu rugo rero byaje kurangira ibibazo byo mu rugo n'urushako bimutwaye ahugira mu gushaka ibisubizo by'ibibazo byo mu rugo ariko ku rundi ruhande yari anarushye kubera akazi k'umunsi yabaga yiriwe akora byinshi cyane uwo munaniro watumye agwa agacuho araryama arasinzira iwe mu rugo wa wundi yasize ku muhanda imbeho yari irimo kurushaho kumumerera nabi maze muri uko kumererwa nabi n'imbeho imbeho yaramuzonze wa mugabo arapfa apfa azize imbeho n'imbeho itari yaramwishe mu myaka isaga cumi na yarabaye ku muhanda nyamara ntabwo ari uko yari imbeho nyinshi kurenza izindi mbeho zose yahuye nazo mu buzima kubera iki imbeho yamwishe ibi ndabikubwira mu kanya bukeye mu gitondo akazuba kamaze kwaka wa mukire yarakangutse amaze gukanguka yibuka neza ko hari umugabo wo ku muhanda udafite ahaba yarayanyuzeho akamusezeranya ko aza kumuzanira ikintu cyo kwifubika ndetse akamuzanira n'ibyo kurya umutima waramukomanze huti yatsa imodoka akandagira ku muriro araterera arihuta cyane ngo ajye kureba wa muntu ahageze ntiyahamusanze yahasanze umurambo ariko iruhande rwa wa murambo hari agapapuro ngiye kubasomera yewe mugabo wakoze cyane gukora ku marangamutima yanjye iriya mbeho wansanzemo n'ubukonje mbibayemo imyaka ishyira kuba 20 ntabwo byigeze binyica rero ubu nkwandikiye iyi baruwa nyikwandikiye nsigaje umwanya muto ngo nshyiremo umwuka imbeho imereye nabi igitumye imbeho igiye kunyica ni uko nabwiye umubiri wanjye ko kera kabaye noneho ngiye kubona icyo kwifubika umubiri wanjye wari waramenyereye guhangana n'ubukonje n'imvura ubushyuhe uko bwari kungana kose ntacyo bwari kungira yewe n'imbeho uko yari kungana kose ntacyo yari kungira umubiri wanjye wari warabimenyereye gutyo ko nta yandi mahitamo nari mfite ariko muri wa mugoroba waziyemo watumye umubiri wanjye wibwira yuko noneho ubu ngubu imbeho igize iherezo kandi ko ntazongera kugira imbeho ukundi yewe n'igifu cyanjye cyamenyereye kurya ari uko hari umuntu umugira neza umpaye ibyo kurya uyu munsi ntabwo cyari cyabibonye kandi ntabwo wari umunsi utandukanye n'indi hari iminsi myinshi ntigeze mbona icyo kurya ariko ubwo nacyo ubwonko bwahise bukibwira yuko kigiye kurya gitangira kwitegura ntabwo byakunze rero wakoze mpfuye muzize iyi nkuru y'uyu mugabo nkubwira wapfuye azira isezerano irahura n'izindi nyinshi nawe uhura nazo birashoboka cyane ko hari benshi bapfa kubera wowe itekerezeho ni bangahe uhereza amasezerano ariko y'amasezerano ntuze kuyashyira mu bikorwa ni bangahe usezeranye urukundo ariko mu by'ukuri utabakunda
ni bangahe usezeranya ko muzifatanya mu bihe byiza cyangwa si bibi ariko bya bihe byagera bakagutegereza ntuboneke ni bangahe bakwiringira ari nawe wabiteye ugatuma bumva yuko ariwe gisubizo cy'ibibazo byabo ariko nubundi ntibakubone urumwicanye nk'uyu mugabo ushobora kuba muri wowe ubutagambiriye kwica ariko gutanga isezerano utaza gushyira mu bikorwa nabyo nubuhemu nk'ubundi bwose bishobora kugira ingaruka zanaganisha ku kubura ubuzima nk'uko byagendekeye uyu musaza nibyo hari umuntu ufite ideni wamusezeranyije kumwishyura none uraho ngaho uraryamye uratuje urarenza umunsi umwe ibiri itatu cyangwa ine nyamara utanayabuze iwe wabona hari ibibazo byinshi biri kuza nyamara bishingiye ko wamusezeranyije ko uwo munsi uzamuha amafaranga ariko akaba atayabonye n'urugero rumwe hari undi se wigeze ubwira yuko uzamusura ariko ukaba utari kubikora kandi urumva ubwo ntacyo bitwaye biramugiraho ingaruka zikomeye kubera yuko yatoje umutima we ko icyo gihe uzamusura hari ubwoko bwinshi bw'amasezerano nyamuneka iyi nkuru y'urumuri nanita isomo mu nkuru mu bundi buryo niyo kukwibutsa ngo isezerano ni ikintu gikomeye kandi umuntu atangira kuribamo ritaranasohora nyamuneka ntugasezeranye umuntu ikintu uzi neza kutaza kugikora ntugatanga isezerano utazashyira mu bikorwa kuko ingaruka ziba nyinshi ndabashimiye cyane yuko tubanye muri iyi nkuru njye nitwa Ive Nkuye mu Ruge ibyo mubizirikane hagataho nimugira umujinya kandi nimurakare mugira umujinya